Nkwibutsa akantu wari uzi ko hari umunsi ujya wirirwa utariye kandi atari ukuri mu masengesho bitewe n'impamvu ebyiri, bitewe nuko wagize akazi kenshi, bitewe nuko wagize impamvu zishobora gutuma utabona uko urya bukakwiriraho da. Tekerezaho none uri imbere y'Imana, uri musenga winginga Imana, ntuzabure kubikora, Imana izaguha umugisha. Tuzaba rero tuyakora tutarya tutanywa tukabifata igaburo nimugoroba. Reka nshimira abantu bose mwese mudukurikirana kuri Duhumurizanye TV, mukurikirana amateraniro mudahwema ndetse kuyasangiza abandi. Njya mbwira abantu ngo niba koko amateraniro agufasha yafate, nk'uko igaburo ryawe rikuryohera ari ukurisangiye n'abandi. Jya ufata amateraniro yasangize bene so, abari mu rugo, abari mu kazi, abo muri kumwe ku magurupe atandukanye. Babwira ati nyamara uyu munsi dufite icyumweru cyo gushumbushwa kabiri. Wabona Imana igushumbishije? Wari uzi ko uyu munsi hari umuntu Imana ishaka gushumbusha kabiri? Ashobora kuba ari wowe, ashobora kuba ari uhaye amateraniro ukayamusangiza, akakubwira ati ninjye Imana igambire gushumbusha kabiri. Iryo jambo rikabiri ryo muntu akaba kugireho umugisha, atari amafaranga menshi utanze, atari ukumusohokana, atari ngo kumuguriye iteraniro kwirisha yaringa gusa ukariha abandi. Ikintu cy'ingenzi cyane rero ndashimira mwebwe ababikoze mugatangira no gusharinga. Icya kabiri ndashimira itorero tubereye abayobozi mwese aho muri mu rugo, aho mudukurikiranira muri hirya no hino, abakristo tubereye abayobozi. Imana ibaho umugisha uko mubikora mwibuka bene so, mugasangiza bene so amateraniro, kamutera ibuye rya ringi, kamubwira ati kanguka amateraniro yageze, isa amateraniro yageze, kanguka bamaso batayari. Ndagira ngo mbashimire abakristo muri kubikora mwese, Imana ibaho umugisha, n'abashyira ku masitati yanyu mukabipostinga abantu bagakurikira amateraniro. Hanyuma ndashimira abantu ba kabiri, umuntu wakoze sabone, umuntu wakoze nugusabonetinga cyangwa se subscribe. Impamvu mbibabwira nuko ntabwo twe mwese twashobora kubasangiza link ngiye mbikoze ngenyine, ariko iyo umuntu yakoze subscribe buri gihe uko iteraniro rigiyeho ubasha kurikurikirana bitakugoye. Ako kantu ni keza rwose, ndakwinginze mu masegonda, nta zindi nyungu zidasanzwe. Inyungu zaruta ubutumwa bwiza ntizibaho, inyungu zakusumba ntizibaho. Hari abantu batekereza ngo subscribe ni inyungu. Ntabwo YouTube yacu ari y'ubucuruzi, ni y'urusengero. Ariko twifuza kugira ngo we kujya uhomberwa ubutumwa bunyuze hano ujye ububona bitagoranye mu masegonda, mu minota. Uyihangane ukande subscribe, ukande kunzogera, usharinge n'abandi, maze ubutumwa bugere kuri bose. Imana igumugisha, turagushimira wowe wamaze kubikora kandi uri kurarika abandi. Reka kandi dushimire abantu bararikira abandi gukurikirana amateraniro. Reka mbabwira akantu gakomeye abantu batajya bamenya. Mwari muzi ko buriya Imana izakubaza abantu bakijijwe ku bwawe? Ndakurahira nuramuka ugeze imbere y'Imana nta muntu wakijijwe ku bwawe, uzaba uri uwo kugawa, ntuzigera ubishimirwa, kuko Imana yaravuze ngo nuko rero mugende mu mahanga yose mubwirize ubutumwa bwiza, abazemera mubabatize mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka wera, mubabwira kwitondera ibyo nababwiye, dore ndi kumwe namwe. Iyo ni misiyo y'abakristo bose. Umukristo mwiza, umukristo wakijijwe yifuza ko mugenzi we nawe yakizwa. Niyo mpamvu rero iyo uhaye umuntu ring ntukarobanura buha, yuha n'abapagani, jya ubasangiza. Wabona uwo mupagani uyu munsi ari wo munsi we, wabona uwo muntu uvuga ko adakijijwe none ariho yakizwa. Nicyo gituma ntukarobanura buha, ujye uha abantu. Wenda wabona uyu munsi ari uwe, wabona ariho munsi w'igitangaza cye, agakizwa agahindukira, ejo mukazamubona mu rusengero ashimira Imana. Icya kabiri, umuntu ashobora gukira icyago cyari kimuriho wamuhaye link gusa. Murakoze. Turashimira rero abantu mubasha kurarika abandi bantu kugira ngo bakurikirane amateraniro binyuze mu buryo bwa online, n'igihe turi guterana rusange ukararikira abantu kuza mu nzu y'Imana. Cyo kintu turacyubaha cyane. Hari abandi bantu dushimira, turashimira abantu batanga umusanzu wabo kugira ngo dushobore gukora irivuga butumwa. Irivuga butumwa hari abantu batanga umusanzu wabo, batanze amafaranga, batanze kurisengera, batanze uburyo bwose bwo kwinginga kugira ngo irivuga butumwa rya online ribeho, kuko ritwara imbaraga, ritwara ubushobozi,
ritwara amafaranga, ritwara isukari y'abantu. Nimutekereze kubona umuntu w'umugabo cyangwa se umwe babiri bashobora guhagarara amasaha 4. Nimutekereze amasaha 4 abantu bahagaze. Haba hari ibintu byinshi biri gukoreshwa, internet n'ibindi, ibi bikoresho biba biri muri studio. Reka dushimira abantu mwese mwitanga kugira ngo ibi byose bikorwe, mubashe gukurikirana amateraniro. Ndabizi ko binyura mu buryo butandukanye. Iyo mutanga ibyacumi byanyu, haraho bifasha kugira ngo irivuga butumwa rikomeze. Iyo mutanga amaturo yanyu, haraho ibi bintu bifasha kugira ngo nibuze dukomeze gufashwa no muri iki gihe kitoroshye cyo kuba abantu benshi bari mu rugo. So Imana ibaho umugisha, turabazirikana kandi turibuka abantu mukomeza gutera umushinga w'inyubako kugira ngo tuzubake tujye iwacu. Mwese Imana ibaho umugisha. Icyo ni igikorwa tutabura kuvugaho, nukubashimira ku manywa na nijoro, turabasengera, turabizirikana. Ibikorwa byanyu bihabwe umugisha kandi ibiganza byanyu bikora, Imana ibiha umugisha muri byose. Uyu munsi ndagira ngo tuze kuganira ku ijambo numva rigendanye na teme yacu uyu munsi, gushumbushwa kabiri. Gushumbushwa kabiri. Gushumbushwa kabiri ni ijambo nza gusobanuraho, ariko iteme iraryoshye. Reka mbabwire, gushumbushwa kabiri, buriya gushumbushwa kabiri ni uguhabwa kabiri ibyo wanyazwe, ni uguhabwa kabiri ibyapfuye, ni uguhabwa kabiri. Donc hari uguhabwa kabiri, inshumbushanyo igomba kuruta icyagiye cyangwa icyapfuye. Gushumbushwa kabiri. Amen. Reka turebe muri Zekariya igice cya 9 n'umurongo wa 12. Igitabo cy'umuhanuzi Zekariya, dusome igice cya 9 n'umurongo wa 2 na kwa 12. Reka dusome mu izina rya Yesu. Haravuze ngo, nimuhindukirire igihome gikomeye. Mwahageze? Zekariya 9:12. Turagarukira ku murongo waho wa 17. Haravuze ngo, nimuhindukirire igihome gikomeye mwambohe zifite ibyiringiro mwe. Uyu munsi ndahamya yuko nzabashumbusha kabiri. Nimuhindukirire igihome gikomeye mwambohe zifite ibyiringiro mwe. Iri jambo niryo nshaka kuza gutindaho. Uyu munsi ndahamya yuko nzabashumbusha kabiri, kuko mfoye Yuda nk'umuheto na Efurayimu akamubera umwambi. Kandi abahungu bawe Siyoni nzabateza abahungu b'Ibugiriki, nzakugira intoki y'intwari, inkota y'intwari. Kandi Uwiteka azahasesekara agaragare hejuru yabo, umwambi we uzagenda nk'umurabyo, kandi umwami Imana izavuza ihembe ijyane na serwakira y'ikusi. Uwiteka Nyiringabo azabarinda, bazatsemba ababisha bakandagire ku mabuye y'imihumetso. Bazanywa basahinde nk'abanywi ba vino, buzure nk'uko inzabya zo ku nkokora z'igicaniro zuzura. Maze uwo munsi Uwiteka Imana yabo izabakiza nk'ukiza umukumbi w'abantu be. Bazamera nk'amabuye meza atatse kwikamba ashyizwe hejuru y'igihugu cye. Erega kugira neza kwe ni kwinshi, kandi ubwiza bwe nabwo ni bwinshi. Ingano zizatera abasore kandi ubwiza bwe nabwo ni bwinshi. Ingano zizatera abasore kubengerana, kandi vino y'umuhama nayo izatera abakobwa kubengerana. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Iri jambo rivuga ngo gushumbushwa kabiri riratangira ritubwira ngo mwambohe mwe zifite ibyiringiro. Imbohe zifite ibyiringiro. Imbohe zifite ibyiringiro ndabigereranya n'ubuzima bw'umuntu bwashwanyaguritse, bwasenyutse, haba mu bugingo haba no mu mubiri.
ubuzima bw'umuntu bujya busenyuka, ubugingo bw'umuntu bukangirika. Tubonye abantu bangirikiye mu byaha, Satani arabashwanyaguza pe. Ukabona umugabo yasaga neza, yarize amashuri, Imana hari nabo yahaye umugisha, babona ubuntu bw'Imana, babona ubutunzi, ariko ugasanga Satani mu buryo bw'umwuka yaramushwanyaguje, atuma yandavurika, arandagara. Hari abagabo bandagaye, n'abagore nk'abo barahari, n'abakobwa nk'abo barahari, n'abasore nk'abo barahari. Satani yashwanyaguje mu gice cy'umwuka, mu gice cy'ubugingo. Mbibutse ko Bibiliya iratubwira ngo ubugingo bukora ibyaha buzarimbuka rwose, kandi ubugingo bukora ibyaha ntibufite amahoro. Ni ukuvuga iki rero? Habaho igihe mu bugingo umuntu yangirika. Njya ndeba abantu basinze, banyweye inzoga nyinshi bagasinda, uburyo bazinduka bafite isindwe, bananiwe, bagowe, ubona afite umunaniro utavuye ku kazi, uvuye ku nzoga, akagira umuruho uvuye ku businzi gusa. Bavandi, ndagira ngo mbabwire, hari igihe umuntu aba afite ubugingo bwashwanyaguritse, butuzuye amahoro, butuzuye ibyishimo, butuzuye umunezero, ahubwo bwuzuye ibibazo byinshi. Ibyo rero bijya birenga imbere n'inyuma. Umuntu ajya abaho ubuzima bwashwanyaguritse, bwasandaye, ubuzima bwe bukaba bwarasandaye, igice kimwe kiriri, ikindi kiririya, umuntu akabaho ubuzima bwasandaye. Ibyiringiro nta bigihari. Ibyiringiro byo kuzabona Imana urumva biri kure yawe. Ibyiringiro byo murabizi ko hari nabo ubwira ngo umuntu wawe azakizwa, akakubwira ati pasite, gukizwa yarapfuye, ntabwo akiri umuntu. Hari abagore batizeye ko abagabo babo bazakizwa, hari abagabo batizeye ko abagore babo bazakizwa, hari ababyeyi batizeye ko abana babo bazakizwa, hari abantu bari aho bafite abantu badakijijwe, Satani yashwanyaguye, babaye ubupasagure, babaye ubushwanyagure, batizeye ko abantu babo bazabohorwa, Imana ikabakura mu ngoyi ya Satani. Ariko mbabwiza ukuri, nta hantu Imana itavana umuntu, nta n'ahandi Imana itageza umuntu. Hari n'abandi nabo batizeye ko abantu babo bazagira ubuzima bwiza, bazagira sante, bazagira imibereho myiza. Hari abantu batizeye ko bazabona akazi, hari abantu batizeye ko bazabyara, hari abantu batizeye ko bazubaka amazu, hari abantu batizeye ko abana babo baziga, hari abantu bashwanyaguritse batagifite ibyiringiro. Barashwanyaguritse pe. Mu mwuka ntibafite ibyiringiro by'agakiza, mu mubiri ntibafite ibyiringiro by'ubuzima. Ariko yemwe mbohe zifite ibyiringiro, ni mu ntega amatwi mu nyumve, niko Bibiliya yatangiye ivuga. Ku murongo wa 12 Bibiliya iratwizeza iki? Iratubwira ngo nimuhindukirire igihome gikomeye, mwamboye zifite ibyiringiro. Satani, mbibutse ko hari igihe umuntu aba umwana w'Imana ariko ari mu biganza by'umwanzi. Satani agukubita hirya no hino, umwanzi agucunaguza, akagucunaguriza hirya no hino, akagucunaguriza mu muryango, akagucunaguriza aho utuye, akagucunaguriza aho ukorera. Satani akagucunaguza, akagucundaho ikoba. Urasa n'imbohe, ariko nturi imbohe isanzwe, uri imbohe ifite ibyiringiro by'uko Kristo azahindura ibintu. Haleluya! Nimuhindukirire igihome, mwambohe zifite ibyiringiro mwe. Pawulo yigeze avuga ngo yemwe nzi neza ndashidikanya ko yatangiye umurimo mwiza hagati muri mwebwe izana urangiza kugeza ku munsi wa Yesu Kristo. Ibyo yabivuze ari mu nzu y'imbohe, afungiye i Roma, baramukatiye igihano cy'imyaka 2, ariko afata urwandiko arandika, aravuga ngo torero ry'i Filipi, ndabandikira mwebwe abo nkunda, abo sengera, yego koko ndaboshye ndafunze, ariko ntabwo ndi imbohe yataye ibyiringiro. Nubwo ndi mu nzu y'imbohe, funganye ibyiringiro by'umwami wanjye. Yemwe ndabizi neza, nzi ko yatangiye umurimo mwiza hagati muri mwe, izana urangiza. Nubwo ndi mu nzu y'imbohe, ndagira ngo mvugane n'abantu Satani ari gutwaza igitugu, ariko bafite ibyiringiro byo kuzabona Yesu. Ndagira ngo mbabwire, nimuhindukirire Uwiteka, mumwerekezeho amaso, kuko hariho gushumbushwa kabiri. Are boshandara basekole boshala basere masha.
hariho gushumbushwa kabiri. Yewe wambohe ifite ibyiringiro we, yewe wambohe ibabaye we, yewe Satani ari kugutwaza igitugu, ariko nzi neza Imana itabeshya. Maraboradora zereba shandara kotereba. Abantu muhamagara muraba muretse rwose, turaza kubakira mu kanya. Reka tubanze dusangirire ijambo ry'Imana. Reka tubanze dusangire rwose. Munyemerera abantu muhamagara tubahe akanya mu kanya, ariko tumaze kuvuga kuri iri jambo ry'Imana rigufiye. Nta kuvuga ku mbehe ariko zifite ibyiringiro. Yegura umushomeri ariko hari ibyiringiro ku mushomeri ko azabona akazi. Yego urasa naho watawe uri wenyine, ariko ndagira ngo nkubwire, gira ibyiringiro nubwo usa naho uri mu buzima buboshye, kuko imbohe zifite ibyiringiro zigiye gushumbushwa kabiri. Ubu buzima rero bwo gusenyuka ndabugereranya n'igihugu iyo cyasenyutse. Buriya n'igihugu kigira igihe kigasenyuka, igihugu bwacyo. Isiraheli igarukwaho, cyangwa se ubwoko bwa Isiraheli bugarukwaho. Mbibutse ko iyo tuvuze abayuda tuba tuvuze umuntu umwe, ariko iyo tuvuze abisiraheli tuba tuvuze bene Yakobo, nibo gihugu. Ego Isiraheli tuba tuvuze Yakobo, ubwo ubwoko bw'abisiraheli ni bene Yakobo, bagizwe n'imiryango 12 ya Isiraheli. Nubwo uyu munsi yavuga ubuyuda bakavuga ngo abayuda nibo basa nabo bavuga ngo abazayoniste ni abayuda ubwabo, nibo bayoboye uyu munsi, nibo bavugwa cyane. Ariko ubundi bene Yakobo ni imiryango 12 ya Isiraheli. Ngo nukuvuga ngo ni bene nde? Yakobo. Icyo mvuga ni iki rero, habaye igihe igihugu cyabo gisenyuka, kirasenyuka. Nticyashengwe rimwe, cyashengwe ibirenze rimwe, gisenywa kabiri, gisenywa gatatu, kugeza n'uyu munsi. Intambara barwana n'ibihugu bari kurwana nabashaka kubarimbura ngo basenye igihugu, barimbura ubwoko. Icyakora Imana yabo ibora ibabambiye amahema, irabarinda. Buri ukurikiranya amateka ya Isiraheli mujye muyakurikirana, ntimukayasamire hejuru. Intambara barwana none na Palestina, barwana na Hezbollah, bakarwana na Hamas, bakarwana n'iriya mitwe ikorera muri Yemen, bakagenda bakagaruka bakarwana na Iran. Ntabwo bitangiye none kuva mu 1948 Isiraheli ibonye ubwigenge. Ibyo bihugu byarahagurutse biravuga ngo ntabwo bishoboka ko Isiraheli izabaho, turi hano. Barayirwanyira batsinda, barayirwana kugeza uyu munsi. Umugambi wabahagurukije icyo gihe kuva mu 1948 nuwo kurimbura Isiraheli. Na n'uyu mwanya iriya mitwe irarwanira kugira ngo irimbure Isiraheli, ariko ntibazayishobora. Kubera iki rero? N'ubwoko bufite isezerano. Buriya abantu bashobora kuyivuga nabo uko bashaka, bashobora kuvuga ngo irica abantu, irica abana, nibyo koko niko bigaragara. Ariko ndagira ngo mbabwize ukuri, iriya mitwe itera Isiraheli ntifite abana ba Isiraheli imbabazi, ntifite abagore ba Isiraheli imbabazi. Nabo babaciye icyuho cyangwa se babaciye urwaho, ibyo bakora nabo babibakorera. Ntabwo nshimba intambara, turasenga ngo amahoro abeho, ariko kandi nanone amateka avuga uko ari. Ntabwo wareka kuvuga amateka uko ari. N'uyu munsi igihugu cyacu, reka ndeke icya Isiraheli, igihugu cyacu cyageze igihe kirasenyuka pe. Murabizi kuva 90 ubwo inkotanyi zashakaga kubohora igihugu. Reka mvuge ku mateka yacu asanzwe. Igihugu murabizi kuva muri 90 intambara yabaye yo kubohora igihugu, kugeza 94 inkotanyi zibohora igihugu. Zimaze kukibohora, murabizi intambara barwana n'abashaka gusenya igihugu, kugeza none imyaka ibaye 30. Abashaka kugisenya bahora, kandi n'ubundi mbibutse ko basize bagisenya. Igihugu cy'u Rwanda cyambaye ubusa kuva muri banki kugera ahantu hose kigira ubusa. Uyu munsi imyaka 30 irashize barwana no kucyubaka, bagerageza kucyubaka impande zose, bagerageza ngo kibeho, kibe igihugu cyiza kiryoheye abaturage. Ariko niko hari abandi nabo bifuza kugisenya. Ariko ndagira ngo mbabwire, Imana dusenga, Imana twiringira, izaturinda, irinde n'abanyarwanda, irinde n'igihugu cyacu. Icyo nshaka kubabwira ni iki rero, ubuzima ntabwo burangirira ku gihugu n'umuturage. Umuntu wese umwe ashobora kugira abantu bagambirira kumusenya. Ubu ufite abantu bagambirira kugusenya barahari, ntabwo neretswe ngo mbabone, nawe uranabazi, ndirirwa mbarebera iki. Hari abantu baba bagambiriye kukurimbura, hari abantu bashaka kukumaraho, hari abantu baba bashaka kugutsembaho. Ariko Imana ntizemera ko bagutsembaho,
oya. Imana ntizemera ko bakurimbura, oya. Imana ntizemera ko barimbura ubwoko bwawe, oya. Kandi imigambi yo kubarimbura yo nawe urayizi, irahari. Ubwo ngo simpanuye kandi buriya Isiraheli icyo gihe babayeho, sinjya kuvuga ku bunyage bwabo bajyanwa i Babuloni. Murabizi Babuloni ni hariya muri Iraki, kandi Iraki batwara yabamaranye imyaka 70. Iraki na Irani ni abaturanyi, niyo mpamvu bakunda gukoresha ijambo ngo twacumbikiye Isiraheli. Abatwara bacumbikiye, dore inyiturano batwitura. Ariko mbibutse ko ntibabacumbikiye nk'impunzi, babatwaye mu bunyage, babatwara babashyizemo ibiziriko, babatwara babashyizemo imigozi. Abagore barakubitwa bafatwa ku ngufu, abagabo baricwa, abanyabwenge ba Daniel na Meshake na Abedenego batwarwa, n'abana barobanuriwe bari barakuriye ibwami n'ubundi baragenda barererwa ibwami, batozwa ururimi rw'igikarudaya kugira ngo abashe gukoreshwa. Icyo gihe abanyabwenge barishwa, abakire baricwa, abantu baricwa. Ariko uyu munsi barakoresha ngo barabacumbikiye. No, barabanyaze, kandi ntibabanyaze mu rukundo, babatwaye babaziritsemo amakamba, babatwayemo ibiziriko, babatwayemo icyo twakita iminyururu. Tekereza umuntu kukuzirika mu ijosi, akazirika abagabo 1000 akabatondeka ku ikamba ry'umunyururu. Nuko Abisirayeli batwawe. Abandi batwaye bafite ibiziriko by'iminyururu mu maguru. Umunsi bajyanywe i Babuloni, bajyanywe mu biziriko. Imana ivuga aya magambo yagarukaga kuzongera kubaka Isiraheli. Iravuga ngo mwarajyanywe, igihugu kirasenywa, Yerusalemu ihinduka amatongo, dore mwarakubiswe, abagore ntabwo bakiriho, abagore kobwa ntibariho, dore ubuzima bwanyu buri mu kaga. Ariko n'Imana nubwo muri imbohe, ariko mubohanywe ibyiringiro. Nubwo mwajyanywe mu makamba mukururwa, ariko muri imbohe zifite ibyiringiro. Imana ivuga hejuru yo kuzagaruka ikongera igasana igihugu. Ndagira ngo nguhanurire aya masaha, Imana iravuga kongera gusanwa kwawe, kongera gusanwa ku rugo rwawe, kongera gusanwa kw'abana bawe, kongera gusanwa k'umugabo wawe, kongera gusanwa kw'ababyeyi bawe, kongera gusanwa k'ubuzima bwawe, kongera gusanwa kwa business kwawe, kongera gusanwa. Imana irashaka kongera gusana ahasenyutse. Haleluya. Iravuga ngo nimuhumure, nzabashumbusha kabiri. Mwambohe zifite ibyiringiro, nzabashumbusha kabiri. Icyo nkundira Imana, niyo twakubiswe iratwibuka, niyo turekuriye mu maboko y'abanyabyango batugenza uko bashaka, habaye igihe Imana igira imbabazi ikavuga ngo reka nongere ngaruke ku bwoko bwanjye. Sinzi amaboko akubabaje, ariko Imana irashaka kukugarukaho. Sinzi amaboko agukandamije, ariko Imana irashaka kugukura muri ayo maboko agukandamije. Sinzi agasuzuguro uri gusuzugurwa, ariko Imana irashaka kugukura muri ako gasuzuguro. Ijambo rya kabiri, igihome gikomeye ni Imana. Imana niyo gihome cyonyine. Mbabwiza ukuri, hari ibihome byinshi. Hari abantu bagize amafaranga ibihome byabo, hari abantu bagize akazi ibihome byabo, hari abantu bagize amafaranga iyo mazu yabo ibihome byabo, hari abantu bumva ubutunzi bwarababereye ibihome. Mbabwiza ukuri, nibyo koko, ariko ntabwo ari igihome cyizewe 100%. Mbabwire, baravuga ngo nta kidashira, ibintu byose birashira, ikidashira ni Imana. Abantu bose baravuka ejo bagapfa bagashira, generasiyo igahindi generasiyo, ariko Imana ni Imana y'ibihe byose. Dore igihome kidukingira, dore igihome cyo kwizerwa, dore igihome cyo kwiringirwa ni Imana. Dore igihome kidatenguha, dore igihome kizima, dore igihome cyo guhungiramo, dore ubuvumo bwiza bwizewe ni uguhungira muri Kristo Yesu. Aho niho hizewe. Akazi kararangira, kontari irarangira. Mbabwiza ukuri, nta kintu kitarangira. Isoko umuntu akuramo igikama, aho umuntu avoma harashirirwa ugashirirwa. Umva mbabwire, uracuruza ukamenyekana ejo ukibagirana, urakora ukamamara ejo ukazima ukibagirana, yewe uhinduka umusitari ejo abandi basitari bakavuka bakagusimbura ukibagirana. Muri iyi si nta kintu kidashira. Dore igihome kizima, dore igihome cyo kwizerwa, dore igihome cyuzuye, dore igihome cy'ibyiringiro cyuzuye n'Uwiteka Imana nyiribihe. Amen. Bibiliya ikavuga ngo icyo nicyo gihome gikwiriye kwiringirwa. Icya gatatu, gushumbushwa kabiri biragereranywa no guhemburwa kuzuye cyangwa se gukwiriye.
guhemburwa kuzuye. Guhemburwa kuzuye ndavuga mu bice bibiri. Hari igihe umuntu aba yarakamye mu mwuka, yarakamye. Hari abantu bakamye bashiriwe, bameze nk'imodoka yabuze karibira, bameze nk'imodoka idaheruka kumena amavuta. Murabizi kundi igenda iboroga. Hari abantu mu mwuka barashize, mu mwuka barashize pe. Asigaye agenda yumva iby'umwuka byararangiye, asigaye agenda yumva arakamutse, nta mbaraga, nta masengesho, ajya no kuryama akavuga ngo mana undindiraho undindiye, kuryaho arya atasenze, reka amasengesho yamushizemo. Ibyo babyita gushirirwa. Iyo umuntu yashiriwe ntajya agira ibyiringiro by'amasezerano yabwiwe n'Imana. Iyo umuntu yashiriwe ahora yumva ko Imana se nyine nayo irafashwa. Ibaze kubwira umutima wawe ngo Imana irafashwa, wayifasha iki? Imana nubwo amasezerano yayo yatinda gusohora, ariko izayasohoza bigutunguye, kandi izakwereka ko ariyo kwizerwa no ku munsi utatekerezagaho. Ariko wicogora, kuko iyo umuntu akamye asigara yumva, kuko nyine iyo hatariho guhembuka hariho gushirirwa. Urebe neza mu buryo bw'umwuka kutashiriwe. Urebe neza kutashiriwe. Rebe neza kutashiriwe. Hari igihe umuntu aba yari yarashiriwe rwose. Uzi kubana n'umugabo washiriwe? Umugabo wakamutse mu mwuka agashirirwa. Uzi kubana n'umugore washiriwe mu mwuka agashirirwa. Asigara atakibuka iby'Imana avuganye nawe, asigara yumva ibintu byose yabishyira mu mibare, logique ziba nyinshi, agahinduka umurogisiye, akajya yirirwa avata ariko buriya logikoma, ugasigara wumva kwizera byaranze, gushirirwa si ikintu. Kandi iyo umuntu ashiriwe, inzira yo kwinjira mu byaha ibitangiye. Inzira yo kwinjira mu byaha ibitangiye. Abantu benshi bizinjiye mu byaha, imiryango y'ibyaha irakinguka, bariyinjiramo kubera gushirirwa. Ibyaha ni ikimenyetso cy'uko abantu bashiriwe. Imana irashaka gufata umutima wawe wakamutse mu iby'Imana, wakamutse mu kwizera, wakamutse mu ibyiringiro, wakamutse mu ubuzima bw'Imana. Imana irashaka kuguhembura, ugahembuka, ukongera ukumva Imana muri wowe, ukongera ukumva Imana mu buzima bwawe, ukongera ukumva Imana mu mutima wawe, ukongera ukumva imbaraga, ukongera ukumva umwuka wera aramanutse mu magufa no mu nyama no mu misokoro, ukongera wumvishe guhamya kukaza. Kuko iyo umuntu ahembutse ahembuka mu mwuka, ariko iyo uhembutse mu mubiri ntuhembuke mu mwuka, n'ubundi nta musaruro utanga. Amen. Amen. Bibiliya tubwira rero Imana irashaka guhembura ubuzima bwawe mu buryo bwuzuye. Kuguhembura kabiri, kuguhembura mu bugingo, kuguhembura no mu mubiri. Hari abantu bahembutse mu mubiri babona ubutunzi, ariko ubutunzi bubabereye ububagusha, bubabereye ibibasitaza, bataye Imana kubw'ibyo babonye byabahembuye mu mubiri. Ariko buriya guhembuka kwiza ni uguhembuka mu mwuka ugahembuka no mu mubiri. Ego ubuzima bw'umwuka bugakora n'ubuzima bw'inyuma bugakora. Kuko ubuzima bw'imbere iyo bukora umuntu yanga icyaha, iyo ubuzima bw'imbere mu mwuka bukora umuntu aratsinda. Hari ibigeragezo unyuramo ariko ukabinesha, kuko wumva Imana uyizeye kuruta ibindi byo kwizerwa. Ariko iyo ihembutse inyuma ku mubiri, kutunga za miliyoni, gutunga za miliyari, ishobora kuba impamvu yakurimbuza, kubera ko mu mwuka uri empty, uri vide. Yesu iyo yuzuye muri twebwe adushoboza gukoresha neza umugisha w'inyuma mu buzima bwacu tubonye. Iyo twuzuye umwuka w'Imana bituma twuzuza ugushaka kw'Imana hano muri iyi si, kuko ubuzima bw'Imana nibwo butuyobora. Abayoborwa n'umwuka nibo bana b'Imana. No kuvuga rero ushobora kugira ubuzima bw'inyuma ariko ukananirwa gutunganira Imana, kandi ubuzima bw'inyuma ubu bufite rwose. Ukabindaya, ukabigisambu, ukabamayibo, ugasinduka nk'urumogi, ukabindaya yo ku muhanda, ukabiyo mu mazu, ukabiyarwihishwa, ukabiyo ku mugaragaro, ugapfuka hwera, ugapfapfa, nukica, ukagambana, ukaroga, ugashika, ugashikisha, ibintu byose, ibyaha byose ukabiri. Kandi ugasanga support y'amafaranga irahari, ariko uburyo bwo gutunganira Imana muri ayo mafaranga byaranze. Dore rero guhemburwa kabiri,
guhembuka mu buryo bubiri, ni uguhembuka imbere muri twe tugakira, no guhembuka inyuma ubuzima bukagenda neza. Nyakira uvuga ngo amena. Bibiliya bivuga ngo iki? Yesaya 61 ku murongo wa 4. Reka twumve icyo Yesaya bivuzeho. 61 ku murongo wa 4, tugarukire kuri 7. Haravuze ngo Yesaya 61 ku murongo wa 4, dusome tugere kuri 7. Nuko bazubaka hasenyutse, nuko wowe uzubaka hasenyutse, harya iwanyu hasa naho ariho indiri y'ubukene yaryamye. Burya kwivuka usanga hari iwacu kwivuko, bene wacu, bene mama, bene data, ubuzima bwabo bwaranze. Wowe uzubaka mu matongo, uzubakaho Satani yasenye. Ni wowe mvugana nawe, iri jambo ni iryawe. Ariko mana, ndakwinginze please, iri jambo ry'ubuhanuzi ni iryawe, nturigire iryundi. Reka nisomere ku murongo wa 4. Nuko ngewe Ndorimana Edouard nzubaka hasenyutse, nzubura amatongo yabanje kubaho nyubake, kandi nzasana imidugudu yasenyutse yamaze ibihe byinshi ari imyirare. Mumbabarire, ntabwo nasenye Bibiliya, ariko ubuhanuzi ni ubwanjye, ndabwivugaho. Ntabwo nsomera abahisi n'abagenzi, ndasomera abakurikiye ijambo ry'Imana, mbabwira ko ari iryanyu. Dusubiremo umurongo wa 4. Nuko bazubaka hasenyutse, bazubura amatongo yabanje kubaho, kandi bazasana imidugudu yasenyutse yamaze kuba myinshi ari imyirare. Ku murongo wa 5, abanyamahanga nibo bazabaragirira imikumbi, ni ukuvuga ngo bazahinduka abakozi bacu, kandi abashyitsi nibo bazajya babahingira. Abo bazaba abahinzi baduhingira, abo ni abakozi bacu. Bakicira inzabibu zanyu, ni wowe ubwirwa nanjye. 6, ariko mwebweho, uwo ni ngewe nawe, ariko wowe nanjye tuzitwa abatambyi b'Uwiteka, abantu bazabita abagaragu b'Imana yacu. Muzarya ibyo abanyamahanga batunze. Hari umugisha uzava aho utatekerezaga, uze mu biganza byawe, kandi mu cyubahiro cyabo niho muziratira. 7, mu cyimbo cyo gukorwa n'isoni kwanyu muzagererwa kangahe? 2. Mu cyimbo cy'ababarebaga bavuga ngo mugiye gukorwa n'isoni, mugiye kumwara, mugiye kubura iyo mujya. Kazabigenza gute? Kigali igiye kumwota. Ngo mvuze Kigali kuko ariho ndi, nawe vuga aho uri. Hari abantu bibwira ko uwo mudugudu uzakota, Kagari kazakota, Umurenge uzakota, Akarere kazakota, Intara izakota, Igihugu kizakota, umugabane uzakota. No, umva uko Imana ivuga. Mu cyimbo cyo gukorwa n'isoni muzagererwa 2 n'Imana. Mu cyimbo cyo kumwara muzagererwa 2 n'Imana. Mu cyimbo cyo kubona ibyago Imana izabagerera 2. Nyakira uvuga ngo amena, iri jambo ni iryanjye. Umva ku murongo wa 7. Mu cyimbo cyo gukorwa n'isoni kwanyu muzagererwa 2. Mu cyimbo cyo kumwara kwanyu muzishimira umugabane wanyu. Ndi kuvuga mwebwe, mumbabarire nkoreshe mwe kugira ngo iri jambo ryumvikane neza. Mu cyimbo cyo gukorwa n'isoni kwanyu muzagererwa 2. Mu cyimbo cyo kumwara kwanyu muzishimira umugabane wanyu. Nicyo gituma mu gihugu cyabo bazagabirwa 2, bazagira umunezero uhoraho. Amena, amena. Nkuryamyeho wa jambo, amena. Meradorabo sharabasekatepa. Iri jambo ni iryawe, wirigirira iryundi. Nurisangiza mugenzi wawe mubwire ngo iri jambo ni iryawe. Mane kumpera umugisha. Reka numve kuri Yesaya 54 naho ko havuga. 54 n'umurongo wawo wa 4, dusome mu izina rya Yesu. 54 umurongo wa 4. Ya mbega umugoroba w'ubuhanuzi. Gushumbushwa kabiri. Imana igiye kugushumbusha 2. Uzabimenya ubihamye.
ugiye kubaka mu bibanza bitari byubatse, ugiye gusibura amazu yari yarazimiye wongere wubaka andi, ugiye kongera guhabwa ibinyabiziga wongere ugire ibinyabiziga. Reka nkubwire, icyo wanyazwe uzashumbushwa kabiri, icyo wabuze uzashumbushwa kabiri, icyo wambuwe uzashumbushwa kabiri. Icyagiye Imana izakugarurira igushumbishije kabiri. Nyakira ngo gushumbushwa kabiri. Nyandikira uvuga ngo pastor nakiriye gushumbushwa kabiri. Haleluya. Yesaya 54:4. Witinya kuko utazakorwa n'isoni, kandi wimwara kuko isoni zitazagukora, ahubwo uzibagirwa isoni zo mu buto bwawe n'umugabo mu bupfakazi bwawe tuzawibuka ukundi. 5. kuko umuremyi wawe ari we mugabo wawe, Uwiteka Nyiringabo niryo zina rye, Uwera wa Isiraheli niwe mucunguzi wawe, azitwa Imana y'isi yose. Witinya kuko utazakorwa n'isoni, kandi wimwara kuko isoni zitazagukora. Witinya kuko utazakorwa n'isoni, wivuga ikimwaro kuko isoni zitazagukora. Ndagira ngo ngubwire wowe nkurikiye nona, Imana igiye kugukiza ikimwaro, Imana igiye kugukiza izo soni, Imana igiye kukwereka ko ari Imana yo kwizerwa. Imbere yawe urabona isoni, imbere yawe urabona ikimwaro, imbere yawe urabona isoni zakomanze, imbere yawe urabona ikimwaro cyaje, ariko Imana irakubwira ijambo rimwe, ni garante. Witinya kuko utazakorwa n'isoni, wimwara kuko isoni zitazagukora. Humura, ikimwaro ntikizagufata. Nyakira uvuga ngo amena. Yewe utinya we, yewe ufite ubwoba bw'ikimwaro, yewe ufite ubwoba bw'isoni, witinya kuko isoni zitazagukora, wimwara kuko ikimwaro utazacyambara. Aho hantu ntuzahambarira ikimwaro, kuri uwo musozi ntuzawambariraho ikimwaro, muri urwo rugo Imana ikwambuye ikimwaro. Umva nkubwire abantu ukorera Imana ikwambuye ikimwaro. Hari isoni warebaga z'ubwambura ukavuga ati Imana we ngiye kwamburira ubusa ahantu. Imana ntiyemeye kwambarira ubusa aho hantu, Imana ntiyemeye ko ikimwaro kikwambara, Imana ntiyemeye ko isoni zikwambara. Imana igiye kwigaragaza, Imana igiye kwiyerekana, Imana igiye guca inzira, Imana igiye gutabara, Imana igiye gusubiza. Eri babashakore basandara bashekatepa. Umva yewe nshuti y'Imana, umva mukundwa, gushumbushwa kabiri. Witinya kuko utazakorwa n'isoni, kandi wimwara kuko isoni zitazagukora, ahubwo uzibagirwa isoni zo mu buto bwawe n'umugayo wo mu bupfakazi bwawe. Mu buto bwawe, reka mbabwize ukuri, hari abantu kuva mu buto bwawe babanye ikimwaro, barakibana, baragikurana, baragishakana, bakibyariraho. Ufite ikimwaro, mama wambaye ikimwaro, hari abapapa bambaye ikimwaro, hari abasore bambaye ikimwaro, ariko Imana iravuze ngo irashaka kwerekana ko ari Imana ikiza ikimwaro, ari Imana ikura umuntu mu isoni. Hari igihe umuntu ariho yambaye isoni, agenda n'isoni, yuzuye isoni, ariko Imana irashaka kugukura muri izo soni. Mu izina ryande, mu izina ryande, mu izina ryande torero ry'Imana. Ninde unyakira tere haleluya, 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 tena haleluya, nyikiriza haleluya, kongere haleluya. Witinya. Bwira uwo muntu ngo witinya. Iyo nshuti yawe yibwira ngo witinya. Bwira iyo uwo mubana, ubwira uwo muntu mubana, ubwira ati witinya. Imana iravuze ngo nukuri ngo ntizadukoze isoni. Imana iravuze ngo ikimwaro nikizatwambara. Meladora bosere boshakatepa. Ya. Reka turebe Yoweri uko yabivuze muri 2:23. Umuhanuzi Yoweri, reka twumve uko Yoweri yabivuze mu izina rya Yesu. Ramalabara dereboro zendere bashalaba. Yoweri, igitabo cy'umuhanuzi Yoweri, igice cya 2:23. Joel umuhanuzi Joel, ndumva ngiye guhanura muri literaniro, ndumva hari ubwiza bw'Imana, ndumva hari presence y'Imana yuzuye aha hantu. Imana yawe irashaka kwicyo kimwaro utacyambara, Imana yawe irashaka kizo soni Imana izigukiza ubireba. Mela borasore boshala maserema. 2:23 Joel haravuze ngo ariko hari umuntu wahageze muri mwari, umuntu wahageze
Mana bora darasana katala balazuri masha. Ye. Umuntu wageze muri Joel 2:23 niwe tugiye gusoma iki cyanditswe. Iki cyanditswe ni cyawe ucyumve neza, ucyuze neza. Twagiye 23 haravuze noneho mwitondera kakantu ka noneho inyiti bihindutse ibyabanjirije mbere ibyari byabanjirije imbere ibyabanje biba bihindutse. Umva icyo ashaka kukubwira, ibintu warurimo, ibihe warurimo, iminsi warurimo, noneho umva noneho ijambo rishya, umva noneho umunsi mushya, umva noneho ukwezi gushya, umva noneho umwaka mushya, umva noneho impinduka. Meradora bosa, umva uko ijambo rivuze. Noneho munezerwe bantu b'i Siyoni, mwishimire Uwiteka Imana yanyu, kuko ibahaye imvura y'umuhindo. Kuko ibahaye imvura, ariko twandike muri comment, kuko Imana iduhaye imvura y'iki? Y'umuhindo. Komantere zanyu ndazishaka. Kuko Imana iduhaye imvura y'iki? Mu rugo rwawe Imana iguhaye imvura y'iki? Mu rugo rwawe Imana iguhaye imvura y'iki? Mwandike muri komantere. Imvura y'umuhindo. Imvura y'umuhindo iravuga ngo ni Imana igusha imvura y'umuhindo, ubutaka bukoroha. Ahaguye umwuma hari agasozi kumagaye, Imana igikoroshya, imbuto zikamera. Bivuga ngo ubutaka bwakiriye imvura, imyaka iramera, ibyatsi biramera, inka zikarisha, abantu bakajya ku masoko bagahaha, abantu bakongera kugira ubuzima. Imvura y'umuhindo ni umugisha w'Imana wuzuye, uri successful. Aha, twagiye, reka dukomeze dusome. Aha, ariko iri jambo riranejeje. Mwishimire Uwiteka Imana yanyu, kuko ibahaye imvura y'umuhindo ku rugero rukwiriye. Ku rugero rukwiriye. Kandi ibavubiye imvura y'umuhindo n'iyitumba nk'ubwa mbere. Imbuga zizadendezwaho ingano, kandi imivure izuzura vino, n'amavuta yerayo izasesekara. Nzabashumbusha. Nzabashumbusha imyaka inzige zariye, niyariwe n'uburima n'ubuzukira n'akagungu zangabo zanjye zikomeye nabateje. Kandi muzarya musonze. Nimwandike twumve, muzarya mugira gute? Hari abantu basomye, tuzarya tugira dute? Dusonze. Soma neza, ndagira ngo abantu baze gusoma bakurikire neza. Tuzarya tugira dute? Duhage cyangwa dusonze? Nukuvuga ngo tuzarya duhage, duhimbaze izina ry'Uwiteka Imana yacu, kuko yadukoreye iki? Ibitangaza. Ndagira ngo nkubwire uyu munsi Imana iragukorera igitangaza. Aho wicaye Imana irabishaka kugukorera igitangaza. Uzishimira Uwiteka Imana yawe. Pourquoi? Kuko Uwiteka Imana yacu idukoreye ibitangaza. Dore impamvu ikomeye y'ubuzima bwacu, impamvu isi yose kubizera bishimira Uwiteka Imana, bituruka bwa mbere kugakiza ko gucungura ko kumusaraba. Kristo wamanitswe akaducungura akadukiza ibyaha. Ubwa kabiri nama surprise, ibitangaza, miracles Imana igenda ikorera abayizera. Hari umugore Imana igiye gukorera igitangaza we. Hari umugabo Imana irakorera igitangaza. Yongera yishimira Imana, yongera nezererwa Imana, kuko Uwiteka agiye gushumbusha kabiri ubwoko bwe. Gushumbusha kabiri ubwoko bwawe. Mana we, gushumbushwa kabiri. Urugo rwanjye rwashumbushwa kabiri. Mu bana banjye ndashumbushwa kabiri. Mu babyeyi banjye bagiye gushumbushwa kabiri. Mu kazi ndashumbushwa kabiri. Impande zose ndashumbushwa kabiri. Hirya no hino ndashumbushwa kabiri. Ndumva ishumbushanyo y'Imana. Naribyo napfushije, aribyo natakaje, ariko nakiriye gushumbushwa kabiri n'Uwiteka. Ninde ubyakiriye avuga ngo amena. Ori ababashanda nabasiye koreba.
gushumbushwa kabiri n'Uwiteka, gushumbushwa kabiri. Ndagira ngo nkubwire, igihugu kijya gishumbusha abaturage bacyo. Nukuri pe, igihugu cyacu cy'u Rwanda iyo habayeho ibiza, byaba ibyazanywe n'inkuba, byaba ibyazanywe n'imiyaga, byaba ibyazanywe n'amazi, kubera ko abayobozi bacu bakunda igihugu n'abaturage. Mbibutse ko politike yacu ni nziza, ubuyobozi bwegerejwe abaturage, bajya banagoboka bagashumbusha abaturage bagize ibyago. Dufite ubuyobozi bwiza, turashimira Imana. Umva noneho Imana niyo yabaduhaye, niyo igiye kugushumbusha. Hari inshumbushanyo y'Imana, inshuti zibana zikundana, iyo umwe yagize igihombo zijya zimushumbusha. Iyo yagiye akagira ibyago ibyiwe yari yaratumije i Burayi, amato akazika, ibintu bikagenda, abacuruzi bajya bashumbushanya. Akavuga ati sha, ongera usubire mu kibuga, wacuruza gurahomba, subira mu kibuga kiruta utumiliyoni. Hari abantu bitwa abayobozi bajya bashumbushanya iyo mugenzi wabo yasubiye hasi, bakavuga ati reka tukuramire. Hari ukuramirwa n'Imana, hari uguterurwa n'Imana, hari ugufashwa n'Imana. Ndumva muri iri teraniro ryo ku cyumweru, Imana igiye guterura umugore, Imana igiye guterura umugabo, irabaheka ku mugongo, irabasimbiza. Hari ugushumbushwa n'Uwiteka. Ninde unyakira avuga ngo amina, haleluya. Gushumbushwa n'Uwiteka, gushumbushwa n'Uwiteka. Mana raborebo selebo shandara basika tepo sandera, gushumbushwa n'Uwiteka. Nyandikira muri commentaire, Uwiteka aranshumbushisha. Iki cyumweru Uwiteka aranshumbusha. Ibyo napfushije aranshumbusha, ibyo nahombye aranshumbusha, ibyo nambuwe aranshumbusha, ibyo nanyazwe aranshumbusha, ibyapfuye n'ibyagiye aranshumbusha. Gushumbushwa kabiri n'Uwiteka, gushumbushwa kabiri n'Imana yacu, gushumbushwa kabiri n'Uwiteka. Miradorabo lazandereba. Nyakira wakire ngo ndashumbushwa kabiri. Icyumweru cyo gushumbushwa kabiri, ukwezi ko gushumbushwa kabiri, uyu ni umwaka wo gushumbushwa kabiri. Ndi ku isi yo gushumbushwa kabiri, ndi ku munota wo gushumbushwa kabiri. Ibyo napfushije si ikibazo, niteguye gushumbushwa kabiri. Ibyo nanyazwe ntabwo ari ikibazo, ngiye gushumbushwa kabiri. Rema dobelebo seleba sandarema eri babashaka, ngiye gushumbushwa kabiri. Ndi ku itariki yo gushumbushwa kabiri, ndi ku munsi wo gushumbushwa kabiri, ndi mu cyumweru cyo gushumbushwa kabiri. Uyu ni Uwiteka uvuganye nanjye, nyagiye kunshumbusha kabiri. Ninde ubyakira ngashumbushwe kabiri? Haleluya, haleluya, haleluya. Melaboradora zele kotarabasi. Gushumbushwa kabiri n'Uwiteka, gushumbushwa kabiri n'Uwiteka, gushumbushwa kabiri n'Imana yacu. Imana yacu ni Imana izi gushumbusha. Inshuti zirashumbushanya. Umva abantu abakundana barashumbushanya. Akavuga ati sha, wabuze imyenda, hari ibyahiriye mu nzu, ngo bakaza bakongera bakamuzanira ibikoresho byo mu nzu kuko ibyo ibyashize byari byahiye. Ibintu byawe bisa n'ibyakubiswe n'inkuba birashya. Umva amafaranga yawe yakubiswe n'inkuba arashya. Umva ibyo wakoraga byakubiswe n'inkuba birahomba. Umva nkubwira urugo rwawe rwarasenyutse, hahindutse amatongo. Imana ije kubashumbusha kabiri. Uwiteka aje kugushumbusha kabiri. Uri mu minsi yo gushumbushwa kabiri, uri ku itariki yo gushumbushwa kabiri. Uyu munsi Imana iragushumbusha kabiri, iyi tariki iragushumbusha kabiri, uku kwezi iragushumbusha kabiri. Umwaka utari wasoza, ndabona imvura y'umuhindo, ndabona imvura imanutse, ndabona imvura irashomye ubutaka, ndabona haguye izuba, hagiye kugwa imvura y'umugisha. Ahabaye ubutayu, ubwatsi bugiye kumera, ubwatsi bw'amatungo, ubuzima bw'abantu buzato. Uwiteka agiye kugushumbusha kabiri. Eri baba sendere boshara bosakatepa. Gushumbushwa kabiri n'Uwiteka Imana yacu, gushumbushwa kabiri. Oh, gushumbushwa kabiri, gushumbushwa kabiri. Yesu we, haleluya, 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 haleluya. Gushumbushwa kabiri n'Uwiteka, kugarukwaho n'Imana, kongera kumva imvura y'urujojo mu mitima yacu, kongera kumva imvura y'itumba mu ngo zacu, imvura nigwe mu miryango yacu,
imvura y'umugisha, imvura y'Imana irasomye ubutaka. Biravuga ngo nguko imvura na sheregi bimanuka bivuye mu ijuru bigatosa ubutaka, nguko niko ijambo ry'Uwiteka ritazamanukira ubusa, ngahubwo rizasoza icyo Imana yaritumye. Ndumvira ijambo hari nyiraryo, ndumvira ijambo hari umugore uryakiriye, ndumvira ijambo hari umugabo uryakiriye, ndumvira ijambo hari umukobwa uryakiriye, ndumvira ijambo hari umusore uryakiriye, ndumvira ijambo hari urugo ruryakiriye, ndumvira ijambo. Maratore sande. Iri jambo gushumbushwa kabiri n'Uwiteka. Nyandikira muri message uvuga ngo nakiriye gushumbushwa kabiri. Icyo wapfushije ndagira ngo mbabwire. Reka dusome muri Yobu igice cya 42. Yobu igice cya 42. Oh, rebaradara sela masandara koshale masa. Imigambi yawe sinki y'abantu, imbaraga zawe sinki zabo, ibidashobokera abana b'abantu imbere yawe birashoboka. Imigambi yawe sinki y'abantu, imbaraga zawe sinki zabo, ibidashobokera abana b'abantu imbere yawe birashoboka. Imigambi yawe sinki y'abantu, imbaraga zawe sinki zabo, ibidashobokera abana b'abantu imbere yawe birashoboka. Hey! Hallelujah, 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 hallelujah. 42:12. 42:12. Metole basande. Rora baba shala baserema. 42:12. Umva uko ijambo rivuze. Tujyane musome namwe. Musome. Nuko Uwiteka ahira Yobu ubwa nyuma kuruta sikia. Gushumbushwa kangahe? Ndagira ngo nkubwire ibihombo wagize wabonye bigutungura, gushumbushwa kabiri nabyo biragutunguye. Umva nkubwira amahirwe wari ufite yagupfiriye mu ntoki, ariko Imana igiye kuzura ibyo utatekerezaga ko byazuka. Umva nguhanurire, wabonye usubira hasi uramanuka, ariko ikuramira igiye kukuramira mu kanya gato nkako guhumbya. Abantu bari bazi ko Yobu yapfuye byarangiye, inshuti zaramuvuye, abavandimwe baramuvuye, bose baramuvuyeho. Ngariko mu gushumbushwa kabiri ngo nuko Uwiteka ahira Yobu bwa nyuma. Mubanze musomere namwe. Ese niko ari kuvuga? Tugendane soma Bibiliya yawe cyangwa usoma aho ngaho kuri ekara. Mujye musoma mutagira ngo ndi kuvuga amagambo yanjye nihimbiye. No. C'est la Bible, Bibiliya. Nuko Uwiteka ahira Yobu bwa nyuma kuruta agira intama 10,000 na bingahe? Ubwo mbere yari afite bingahe? 7. N'ingami 1000 bingahe? Ubwo bivuze ngo mbere yari afite bingahe? 3,000. N'amapfizi 1000 bingahe? Ubwo mbere yari afite bingahe? 1,000. N'indogobe z'ingore zingahe? Mbere ubwo yari afite zingahe? 500. Kandi abyara n'abahungu bangahe? 7. N'abakobwa bangahe? Mbere yari afite bangahe? 10 n'ubundi. Abahungu 7 n'abakobwa 3. Umva ariko itandukaniro, ndagira ngo mbabwire itandukaniro ririmo. Hano Bibiliya iratubwira ku murongo wa 14. Umukobwa w'imfura amwita nde? Yemima. Ubuheta amwita nde? Keziya. N'uwa gatatu amwita Kereni-Hapuki. 15. Kandi mu gihugu cyose, vuga ngo mu gihugu cyose, mwitonda pana mu mudugudu no mwisibo, kuko mwe niho mujya mugarukira. Kwizera arigiye kugarukira mwisibo, kumva ntuzarenga mwisibo, kumva nurenga mwisibo ntuzarenga umudugudu, kumva nurenga umudugudu ntuzarenga akagari, ukumva none nurenga mu kagari ukagera mu murenge isi zaba yacitse, ubwo nurenga umurenge ukagera mu karere bakuzi hari bikorwa ukora, urabyumva nawe, ubwo uzumva wagiye. No, uzarenga akarere urenga intara, ndavuga igihugu. Subiramo ngo igihugu. Mu gihugu cyose. Ko ndumva Imana iduhaye igihugu.
erega mbabwiza ukuri muri iki gihugu hari umuntu wavuga iryo zina no mu ntara no mu turere bakarimenya, kandi nawe Imana yabigukorera, nawe Imana yakamamaza izina ryawe. Niko mu Itangiriro 12 habivuga, nzogeza izina ryawe, nzaguhindura ubwoko bukomeye, nzaguha umugisha, nzogeza izina ryawe, uzakuvuma nzamuvuma, uzagusabira umugisha azawuhabwa, kandi imiryango yose yo mu isi ni muri wowe izaherwa. Iyo ni Imana yahaye umugisha Aburahamu. Yewe rubyaro rwa Aburahamu, umvira ijambo ni iryawe. Umva rubyaro rwa Aburahamu, iri jambo ni iryawe. Ku murongo wa 15, kandi mu gihugu ariko halo nibyo ni kwanditse, mu gihugu nta bagore bari bafite uburanga bwiza nk'abakobwa bande. Bivuga ngo yari afite abamodozi bo mu Rwanda, niwe wari ufite abakobwa ba mbere batatu ko bakurikirana nta wabasimburaga. Ariko ibaze mfite abakobwa ba Miss batatu mu rugo rwanjye. Ubivuga ngo Yobu yari afite abakobwa bose nibo bari ba Miss bakurikirana, abandi bazaga ari abakana. Abakobwa ba Yobu batari bavagaho, nta wundi wajyagaho. Ubwo Yobu yafataga imyaka 3 niba abana be bagiye kwiyerekana, akabazi ko umukobwa wa mbere arafata uwo mwaka, n'umwaka wa kabiri hafata uwa kabiri, umwaka wa gatatu hafata undi, bene runaka no bazaze ku mwaka wa kane. Ariko umva icyo giko, umva gushumbushwa, ngabahungu ba Yobu nabo bari abahungu beza, ntibatubwira ko yigeza byari ikirara. Umva mama, abana bawe uko wababonaga muri gihe cyahise bigiye guhinduka. Imana igiye kuguhera abana agakiza, Imana igiye kuguhera umutwara agakiza, Imana igiye kuguhera umuryango agakiza. Ubwiza bw'Imana bwo muri iki gihe buzaza bukureho cya kintu cyari gitutsi mu muryango. Nyakira uvuga ngo amen. Vuko ijambo rivuze ngo kandi mu gihugu cyose nta bagore bari bafite uburanga bwiza nk'abakobwa bande ba Yobu, nuko sabahera iminani hamwe n'abasaza. Mva mbabwire ikibabwira ko umwana yabonye umugisha ku babyeyi, abakuraho umugisha. Niba waba umukobwa ubona umugisha ku babyeyi, niba waba umuhungu ubona umugisha ku babyeyi. Baratubwira ngo nuko bahabwa 8 bose. Bivuze ngo Yobu yari afite ubutunzi bushobora gukwira abana be bose. Ndavugana n'ababyeyi, humura abana bawe ntabwo uzapfa utabahaye gakondo, ntabwo uzapfa utabatuje, ntabwo uzapfa utabashyingiye, ntabwo uzapfa utabigishije amashuri. Umva ndavugana n'ababyeyi, urwo rubyara Imana yaguhaye uzarurera, uzarukuza, uzarwigisha, ruzabona umugabane uvuye mu maboko yawe. Kandi abawe bazasaza neza. Ndumva hari umwuka wo gukenyuka Imana iri gukura mu muryango. Umwuka wo gukenyuka uvuye muri uwo muryango, umwuka wo gupfusha uvuye muri uwo muryango, umwuka wo gupfa mukenyutse Imana irawanze. Ibyo birwara bibica Imana ibikuyemo. Nyakira uvuga ngo amen. Rabora dereba. Umva uko ijambo rivuze ngo nuko sabahera iminani hamwe n'abasaza 16. Nuko hanyuma y'ibyo ureba, hanyuma y'ibyo uciyemo, hanyuma y'ibyo wabonaga, umva ibindi bigiye kuza. Njya mbabwira, murabona iyi Bibiliya, wenda kugira ngo mubyumve, iyi Bibiliya murayibona hano. Nze mbereke uko iyi Bibiliya iteye. Murayibona iyi Bibiliya uko iteye. Bayibanyerekere kuri screen. Bayibanyerekere. Amagambo yanditseho arasomeka. Handitseho ngo isezerano, niko namwe mubibona birasomeka. Isezerano, ubwo havanywe isezerano rya kera. Ndagira ngo mpanure, uyu munsi hari page ihindutse. Kuko mureba ko hano hari itandukaniro, hari ibizingiye hano, hari n'ibizingiye hano. Iri ni isezerano rishya, iri ni isezerano rya kera. Hari ibintu warebaga ku buzima bwawe ugiye gutandukanywa nabyo. Hari page nshya igiye gutangira. Ibishya ibya mbere birarangiye, ibya mbere bya kera birarangiye, ibishya biratangiye. Ugiye gutangirana n'ibishya. Uri mu kwezi ugiye gutangirana n'ibishya. Urasozanya umwaka n'ibishya, uratangirana umwaka n'ibishya. Ndabona hari ikirere Imana igiye gupfundura agapfumukamwe ibintu bishya. Hari akazi gashya. Rebo shande bose. Ndumva hari ibishyashya. Isezerano rya kera ntabwo riteshwa agaciro, ariko kandi ibya kera bikomezwa n'iribishya.
hatariho ibishya ibya kera ntibigira agaciro. Ibya kera bikomezwa n'ibishya. Ibyawe byari byaratambutse bigiye gukomezwa n'ibishya Imana ivukije. Nyandikira ngo ibishya biravutse. Ibishya biravutse. Muri komantere wandike dore isezerano rishya, isezerano rya kera, paje irahinduka. Noneho ngaruke kuri Yobu ngo hanyuma y'ibyo lebo radeba. Ubwo ndagira ngo mbabwire, ubwo hari ibizinzwe, hari ikintu cyari kirimo kikugerageza kirangiye none, hari intambara ruri kurwana zirangiye none, ndabona hari amadene arangiye none, ndabona hari intambara zigiye kurangira uyu munsi, ndabona hari abantu mwari mufitanye amakimbirane akomeye ndetse bifuzaga kuzagushyirisha mu kaga kuko wabonaga iyerekwa ryawe ryakweregaga ko mugiye kuzagirana ibibazo ku buryo bazagukuza no mu ntebe wari wicayemo. Birarangira none. Isezerano rishya rigiye gukunja isezerano rya kera. Imana igiye gufungura ibintu bishya ku buzima bwawe. Reka nisoreze muri Yobu 42 aho nasomaga, tuhakomeze ku murongo wa 16 niho twari tugeze. Hagumane Yobu 42 ku murongo wa 16. Hanyuma yabyo Yobu amara imyaka 140 abona abana be n'abuzukuru be ndetse n'iki abari bazi ko Yobu apfuye bamuhaga iminsi. Inshuti zaramubwiraga ngo yewe watutse Imana, mwagiranye ikibazo n'Imana, yaragutaye yakuvuyeho. Hanyuma y'ibyo Yobu arama imyaka 140. Hirya y'iyo ndwara uzarama, hirya y'iyo ndwara tuzapfa. Ndagira ngo nkubwire, urarwaye yego, umeze nabi, ariko Imana izakurinda gupfa ukenyutse, izaguha kurama, uzabona abuzukuru, uzabona abuzukuruza. Bibiliya yatubwira ngo Yobu abona n'ubuvivi. Nyamara umugore yamubwiye ngo tuka Imana wipfire. Mu gushumbushwa kabiri tujya tubona ibyo abantu batatekerezaga ko tuzabona. Mu gushumbushwa kabiri amahirwe atagaragaraga ajyabaho. Yobu wari urwaye arembye avuga ngo ndumva ngeze ku mwuka wa nyuma, sigariye ku menyo, sigariye ku ruhu, sigariye ku magufa, ngo Mana wampamagara nakwitaba. Imana ntiyemera kumucyura, imuha kubaho, akira kubaho uyu munsi. Ongera ubeho urame mu izina rya Yesu. Ongera ubeho hirya y'iyo myaka, Imana nikongera iyindi mu izina rya Yesu. Ndasoza mvuga gushumbushwa kabiri. Gushumbushwa kabiri. Tugiye kwakira telefone dusengera abantu bafite ibyifuzo. Mushobora gusangiza abantu link, tugiye gusengera abantu. Tugiye gusengera abantu muri tayari. Tugiye gusengera abantu mwamaze kuba online. Oh rabora dere boseka ramasandala koshetepo. Oria mama mashana. Yesu we, haleluya. Ya. Gushumbushwa kabiri. Icyo ngusaba ni kimwe. Gukizwa rwose. Mbabwiza ukuri. Kudakizwa neza bitera umwako. Kudakizwa neza bitera umwako. Iyo umuntu yanze gukizwa akabivangavanga, akabijyamo ntabijyemo, arabeshya ngo abirimo ntabibemo, gukizwa nabi bitera umwako. Gukizwa nabi bizana umwako. Tugomba gukizwa tukava mu byaha tukareka ibyaha rwose. Icya kabiri, tugomba kwizera ijambo ry'Imana. Imana ivugana natwe ko ari ukuri. Umuntu utizera ijambo ry'Imana asa n'umuntu wireba mu ndorerwamo akiyibagirwa, akongera akibushaka akibura. Ndagira ngo nkubwire ijambo ry'Imana ni ukuri 110%. Birenze ni 100%. Sinzi ko nabivuga, ni 1000%. Bavandi, ijambo ry'Imana ni ukuri. Tugomba kwizera ijambo ry'Imana cyane, gukomeza gusenga ubudasiba iminsi yose, no gukundana urukundo rwa kivandimwe. Ibyo bizazana imvura y'itumba. Ndumva hari umugisha ugiye kumanuka. Ndagira ngo ntange telefone irabisikororinga hariya. Telefone irabicaho, abantu turaza gukoresha kwandika muri commentaire. Mushobora no kwandika kuri WhatsApp, abanditse turabasubiza nta kibazo, turabasengera. Mwese abamaze kuba online, uyu mwanya n'umwanya wo kugira ngo dusengere ibyifuzo byanyu. Oh rire ibola dola.
la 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 la. Reka dukomeze tuze kwakira telefone z'abahamagara ariko kandi tunasoma n'ubutumwa. Reka twakire telefone z'abahamagara. Umuntu wese urahamagara kuri telefone turamwitaba, turamusengera ku cyifuzo cye, ariko kandi turaba dusoma n'ubutumwa bw'abatwandikiye. Turaba dusoma n'ubutumwa bw'abatwandikiye. Turaba dusoma n'ubutumwa bw'abatwandikiye. Hari uwitwa Ange Ntawiha. Ange arifuza gukira ibiheri biri mu maso. Aha. Aha, reka duhite tumusengera. Ibiheri byo mu jisho, byo mu maso, arifuza ko Imana yamuha isura ye. Data, mu izina rya Yesu, nsengeye mu maso uwo muntu, ndagira ngo musabe nonaha agenda afata amazi ayashyire mu icupa, aze kumpamagara nyasengere kuri telefone, cyangwa yandike ko yamaze kuyatunganya yashyize mu icupa, none ayo mazi tuyasengera aze kuyakaraba, ibyo biheri ntibizibuka ukundi. No gushumbushwa urugo rushya. Mana, ni wowe utanga ingo nzima, ni wowe utanga ingo nziza, ni wowe utanga ingo zikwiriye, ni wowe utanga ingo z'umugisha, ni wowe utanga ingo z'ubuzima, abantu bakavuga ngo ni ukuri uduhaye urugo kandi twarunezererewemo. Umushumbusha urugo rwiza kuko urwo yari afite rwapfuye. Ndagushimiye ko umuhaye urwo rugo mu izina rya Yesu, amen. Reka twitabe n'abandi bahamagara kuri telefone. Alo, alo. Ni Donati ndi Nyagatare. Yego Donati Nyagatare. Ndacyakurikira amateraniro. Uracyakurikira cyane. Nyagatare turabasuhuje mwese, abantu mudukurikira muri Nyagatare turabasuhuje. Yego natwe turabasuhuje mu izina rya Yesu. Imana ni umugisha mwinshi cyane mugaragu w'Imana, kandi turagusengera. Ngira ngo kuwa gatanu n'ubundi twari twavuganye, twari twagusengeye. Yego. Humura, Imana iragushumbusha. Kuri iri jambo ryo gushumbushwa kabiri, Imana igiye kugushumbusha ibyo abadayimoni bakunyaze. Yego. Kandi humure, Imana iragushumbusha rwose. Yego. Imana umugisha. Hari ikindi cyifuzo wari ufite? Nakiri gusa gushumbushwa mu nsengero muri icyo cyifuzo. Imana umugisha cyane. Urakoze cyane Donati Nyagatare, mudusuriza abantu ba Nyagatare kandi mugire icyumweru cyiza. Yego, amen. Imana umugisha. Reka dusengere uyu mubyeyi uvuze ngo Imana imushumbushe rwose kandi mugirire neza, imukirize umwana. Umwana we arwaye ijosi, amerewe nabi. Reka dusengere uwo mwana urwaye ijosi. Mana, ndasenze mu izina rya Yesu, ni wowe ukiza kandi urabohora. Nsengeye uyu mwana ngo ukuboko kwawe kumukoreho. Nkoze ku ijosi ry'uwo mwana mu izina rya Yesu. Reka uwo mwana ahari akorweho nawe, imbaraga ziva mu ijuru zimukoreho, umukirize kugira ngo izina ryawe rihimbazwe mu izina rya Kristo Yesu, amen. Imana iramukiza kandi muzatanga ubuhamya mushima Imana. Reka dukomeze n'abandi. Wambwira niba hari undi nawe wanditse tukamusengera. Aha, Colombe ararwaye kandi ntabwo byari bisanzwe, arifuza ko tumusengera. Reka tumusengere. Data, mu izina rya Kristo Yesu, uri Imana y'imbaraga n'ibimenyetso n'ibitangaza. Ndakwinginze ku bwa Colombe, kora kuri ubwo burwayi umukize, imbaraga zawe zimukoreho mu buryo budasanzwe. Umubohore mwami,
umukize, ijwi ryawe rimusange aho ari, maze agire ihumure, yumva umutima we uhumurijwe nawe, kandi ubugingo bwe mwami bukomeze kurindirwa mu biganza byawe. Urakoze kumva gusenga mu izina rya Yesu, amen. Arakira nahumure, Imana iramukiza. Aha. Imukureho igisuzuguriro, imukureho icyangiro, maze imuhe umuntu w'umumaro, imukureho abatagira umumaro. Ariko buriya ni icyifuzo cyiza. Hari igihe umuntu usanga afite abantu batagira umumaro, kandi abantu batagira umumaro akenshi batumarira inkweto, baradukerereza. Abantu badafite umumaro baragukerereza. Abantu badafite umumaro ni abantu batuma wizengurukaho, ntibajya batuma ugira iyo ujya. Gaudence, Imana igukure igisuzuguriro, igukureho icyangiro, iguha abantu bafite umumaro, kandi iguha umuntu koko wakubera umumaro. Turasengera Gaudence mu izina rya Yesu. Iki cyifuzo ni icyifuzo cyiza, kandi Bibiliya iratubwira ngo umuntu niyifuza ntabwo aba agize nabi. Turamusengera kugira ngo umukureho igisuzuguriro, kandi umukureho icyangiro cy'abadayimoni, umuha abantu b'umugisha, umukureho abantu b'imburamumaro, abantu bo kumuserereza. Hari abantu tubana bakaduserereza, hari abantu tubana bagatuma imitima yacu ihora ibabaye, hari abantu tubana bagatuma imitima yacu itaba imitima yishima, kandi hariho n'abantu batadusunika mu iyerekwa ryacu. Muha abantu bamusunika mu iyerekwa rye, muha umuntu bagomba kubana mu buryo bukwiriye, kandi azamubera umugisha ibihe byose. Nkibisengera bibe bityo mu izina rya Yesu, amen. Reka dukomeze n'abandi. Aha. Uwamahoro Marie Gloriose. Yo afite abantu mufitiye amadeni. Reka tumusengere. Mana, ijambo ryawe rirabivuga neza. Reka musubirishe iki cyanditswe. Reka turebe muri Yobu uko habivuga. Aka kajambo nake akitaho mu gihe guhita musengera. Nta wundi mfata ntari namusengera. Asome muri yo, reka dusome muri Yobu 5. Oh sorry, 12. Yobu 12. Kandebe nkoreshe Bibiliya isana. Yobu reka mpamufashishe kugira ngo aze kuhasoma, ajye ahora kandi asengera muri iki cyanditswe. Twari igihe abantu batabimenya Satani akabariganya. Reka ni 12. Yobu 12 n'umurongo wa 16. Uwo murongo n'uwawe ni Gloriose. Uwo murongo n'uwawe uwusengeremo. Yobu 12 umurongo wa 16 wonyine. Imbaraga n'ubuhanga bifitwe nayo, umuriganya n'uriganywa nabayo. Mwumva icyo nshaka kuvuga kuri Gloriose. Imbaraga n'ubuhanga bifitwe n'Imana. Hano niko biri tubwira. Ariko umuriganywa n'uriganya nabayo. Bivuze ngo Satani ashobora gufatira ibyawe, ariko Imana itegetse Satani ajyare kuri ibyawe. Bishatse kuvuga iki? Imana igusangira abo bantu bakubereyemo imyenda, ikoresha itegeko kuri bo, bakwishyure mu izina rya Yesu. Umuntu umwe ni inshuti yanjye turabana, hari umuntu yagombaga kumuha amafaranga kandi yari menshi, zari za miliyoni. Arangije aramubwira ati nta mafaranga wampaye. Baraburana, ntiburane ratsindwa. Arangije yaranatsinzwe, aramuhamagara aramubwira ati niko sha wamburanya guzi ko we wantsinda, ngwino ufata amafaranga yawe. Ayamuha, yaranamutsinze, ariko kubera ko nari namusengeye ndamubwira ni nubwo watsinzwe, ariko nubwo yagutsinze mu rubanza nukuragiye kukwishyura,
arambwira ati naratsinzwe byararangiye, nta nubwo byanashoboka. Aramwihamagarira na telefone, arabizi ni inshuti, aramubwira ati ngwino naragutsinze, amafaranga zawe za miliyoni ntabwo nazitwara, ngwino uzifate, ngwino utwara, ariko ntuzongere gukina kumburanya. Ndagira ngo nkubwire ko kuburana bitazaguhesha amafaranga, Imana nigiye kuguhesha amafaranga. Utazavuga ngo waraburanye kandi ushobora kuburana ugatsindwa kandi uburana iby'ukuri, ahubwo Imana nigiye kukwishyuriza ayo mafaranga yawe. Data, mu izina rya Yesu ndategeka ikirere umwanzi akoreramo, ngo aba badayimoni batuma ariganywa, kandi ijambo riratubwiye ngo umuriganya n'uriganywa n'abawe. Reka ube umucamanza mwami umwishyurize, maze bagire umwete, bagire iryo shyaka, bamwishyure mu izina rya Yesu. Azavuge gukomera kwawe, avuge ubuhamya bw'ibyo yabonye kuri Imana ibasha kwishyurira umuntu. Kandi ndagushimiye ko azatanga 1/10 agakiranuka mu mihigo yahize, byose bizabe byiza mu izina rya Yesu, amen. Genda, Imana igiye kubikora, uzashima Imana. Reka dukomeze n'abandi. Aha, Jean Paul arasaba umwana n'akazi k'umugisha. Reka tumusengere. Mana, Jean Paul arasaba umwana. Iyo umuntu abuze umwana ababuze umunezero mu rugo rwe. Iyo umuntu abuze umwana ababuze indirimbo z'amashimwe mu rugo rwe. Urushako ntiruba rukimuryoheye, kuko imbuto iva hagati y'abashakanye n'umwana. Kandi umwana ngo abantu buzuye, bafite abana buzuye mu rugo, ngo bafite ibyishimo, ngo hahirwa abantu bafite inda yuzuye mw'abana n'urugo rwuzuye mw'abana, ngo kuko bazavuganira n'abanzi ku marembo yabo. Mana, iyo umuntu abuze umwana ubukwe ntabwo abwibuka ngo aryoherwe. Iyo umuntu abuze umwana abura ibyishimo by'umuryango. Tanga ibyishimo by'umuryango mu rugo kwa Jean Paul. Umwana aboneke, ntabumwe, aba bakobwa abahungu, ibitambambuga bitambe ku mbuga mu izina rya Yesu. Bimenyekane ko ari ubikoze kubw'icyubahiro cyawe mu izina rya Yesu, amen. Jean Paul, Imana igwaye abana kandi akazi. Witegura uyu mwaka urasoza usinye kontara, Uwiteka agwaye akazi. Ndabona hari uwanditse aravuga ngo Pastor ni Nyiranzavuga neza Leonsi, ndagira ngo usengere sheri wanjye yongera agaruke mu rukundo nk'uko byahoze, kandi isezerano yansezeranije ryo kumpindurira ubuzima yogere kuritekerezaho, kandi umusengere yongere kumpamagara, kandi ndifuza akambera umukunzi w'ukuri, kamubera mama w'abana be mu izina rya Yesu. Imana ibikore nk'uko mbyizeye. Nukuri, reka dufatanye iki cyifuzo. Ariko abapapa mwaretse tugakunda abadamu bacu, abapapa rwose. Urumva icyifuzo nukuri, arifuza dusengere sheri we yongera agaruke mu rukundo nk'uko byahoze, kandi isezerano yasezeranije ryo kumuhindurira ubuzima yongere kuritekerezaho. Tumusengere kugira ngo yongere ajya amuhamagara, iyo communication, kandi arifuza ko amubera umukunzi w'ukuri, nawe akamubera mama w'abana be mu izina rya Yesu. Imana ibikore. Data, mu izina rya Yesu, waravuze ngo imitima yacu iyambaye ubusa mu maso yawe, kandi uyisoma nk'usoma inzandiko. Uyu mutima w'uyu mubyeyi ibi yanditse akabyandika kuri message, ndasenze mu izina rya Yesu, wumve kwinginga kwe, wumve ubusabe bwe, umusubize. Ndi umutambyi, Eli yaratuye gusanga Imana ya Isiraheli iguha icyo umutima usaba. Hana aragenda arasama iryo joro, abyara Samweli, amumurikira Uwiteka, ashimira Imana ngo uyu mwana niwe nasabye, none Uwiteka yambaye icyo nasabye. Reka ubusabe bw'uyu mubyeyi bube nk'uko Hana yasabye ahabwa icyo asabye mu izina rya Yesu. Azabishimira imbere y'imbaga ya bene se, avuge gukomera kwawe kubw'icyubahiro cyawe. Urakoze kubikoze, kandi azabishima mu izina rya Yesu, amen. Byizere kandi Imana irabikoraho. Mama, ndabona rwose wagize umubabaro cyane, kandi urakora uritanga mu buryo bwose nta kutagira, ariko Imana yabonye umuruho wawe, yabonye umubabaro wawe, izabikora neza kandi izagusubiza. Imana iguha umugisha cyane. Reka dukomeze n'abandi.
Emmanuel arasaba amahoro yo mu mutima kugira ngo abashe kumenya Imana nta kimuboshye. Bisobanura ngo ashobora kubohwa n'ibyaha, ashobora kubohwa n'ibintu bitandukanye, ibikomere, agahinda, ashobora kubohwa n'ubuzima bubi, ashobora kubohwa n'amateka, ashobora kubohwa n'ibintu byinshi. Ariko reka tumusengere, katugusengere Imana ikubohora umutima. Bene da, ibiboshye imitima y'abantu ni byinshi, ariko muri kimwe, yaba kivuze yaba atakivuze, Imana izi umutima. Reka Imana ibohora umutima we. Mana Emmanuel, turamuzamuye imbere yawe. Nyemerera muri uyu mwanya Emmanuel ubohora umutima we. Araboshywe kandi aboshywe n'agahinda kenshi, ariko ndamusengeye ngo ijambo ryawe ryinjire mu mutima rimubohore. Abohoke rwose, abohoke rwose, imbaraga zisumba byose zimubohore. Umutima w'uruhuke Mwami. Yongere yumva indirimbo, yumva umuyaga uca mu mutima, yongere yumva ibyishimo, yongere yumva amahoro atemba muri we. Kandi ubwo yifuza kuzagukorera abohotse, ndagushimiye kubikoze mu izina rya Kristo Yesu, amen. Imana irakubohoye Emmanuel, Imana irakubohoye kandi humura uzakorera Imana. Ufite ibibazo, ufite intambara zikomeye, umutima wawe warababaye, warakomeretse, ariko Imana igiye kubishyiraho iherezo. Umva, izagushumbusha ibyo kagungu n'inyatsi n'uburima byose byari. Imana izagarura amahoro yawe, Imana igiye kugarura ibyishimo byawe, kandi Uwiteka azagukoresha kuko umutima wawe Imana irawukunda. Uwiteka aragukunda. Hariho mwene data yavuze ngo arashaka ko tumusengera, twamusengeye w'ibiheri n'inkovu biri mu maso byamubayeho akarande, kandi Uwiteka akamushumbusha kabiri, akamuha n'urundi rugo. Ndatekereza twamusengeye, ariko namusabye amazi. Namara gutunganya amazi aze kutwandikira tubwire ko amazi yatunganije, tuyasengera aze ko yakaraba gusa, aze ko yakaraba gusa. Ibi yayateguye yasubije. Reka tumusengere, iryo cupu rifateho kandi wizere. Mana ndamusengeye mu izina rya Yesu. Ubera hose icyarimwe, ukorera hose icyarimwe. Mana we, narakubonye Kristo aho uvuga gusa. Umuntu wari uje arira avuga ngo siza akana kanjye gasamba, muri kumwe uravuga ngo genda umwana we ni muzima. Akora urugendo rw'iminsi 3 ahura n'abagaragu, baramubwira ngo umwana yarakiza. Ababariza isaha yakiriyeho, baramubwira ngo ku isaha 7 ngo agiye kureba asanga zari saa 7 z'amanywa. Ngo maze yibuka ijambo yabwiwe n'umwami kuri izo saa, ndasengera aya mazi afite mu biganza bye. Aya mazi uko tuyasengeye akiyakaraba mu maso, ibiheri ntibizibukwe, ntibizongere kuvugwa, ntibizongere kubaho. Hazavugwa Imana ikiza, hazavugwa Kristo wapfuye arazuka, ubugingo bwe buzakomeze guhamya no gukizwa no kwizera ubutumwa bwiza. Urakoze ko abohotse kandi akize mu izina rya Yesu, amen. Imana iguha umugisha mushiki wacu, ukaraba ayo mazi mu maso, uzaduha ubuhamya ko wakize kandi uri muzima, amen. Reka dukomeze n'abandi. Hari wavuze ngo bonsoir, musengere cyane mbona akazi, ndi umushomeri umaze imyaka 5. Oh my goodness, imyaka 5 yose, kandi mfite abana 3 biga muri segonderi. Nitwa Germain atuye Kibangu Muhanga. Mbuze uko ninjira muri no linki, umuriro ushiriyeho kandi imvura nawe ni nyinshi iri kugwa, kandi umuriro nawo wagiye. Mfite n'uruzingo runzinga ibyiwanjye ku buryo ubu dufite imashini zibaza zimaze imyaka 5 ziryamye zidakora. Oh yemwe nibibajijwe